Muraho neza turabasuhuje aho muri mu mpande zose z'isi zitandukanye amahoro y'Imana bane namwe ntandi muri rero nk'ibisanzwe ndi kuri Mubwire TV nta kindi tubwira abantu ko ari beza tubwira abantu ko tubakunda tubwira abantu ko ari ingenzi tubwira abantu ko ari umugisha tubwira ko abantu badasanzwe mu buzima bwacu nyuma yo kure tugasanga abantu benshi bakunda kubwira abantu amagambo mabi abandi babwira abantu ibitagenda neza twe twahisemo turavuga ngo tubwire abantu ibyiza byabo ariko kuba twabitangira ntiturabona umuntu uza kutubwira umuntu wamugiriye neza ntiturabona umuntu ufite inkuru ivuga ngo abantu beza baracyariho ariko ndashimira ejo ndari inkuru nabonye umuntu watanze ikiganiro kwa Gerard naramukunze Imana imumugisha avuga ko mukase yamubereye imfura yabaye umuntu udasanzwe ibyo nibyo dukunda ibyo nibyo dushaka ibyo nibyo Mubwire TV nayo ikunda nabona n'iki kiganiro cyangwa natwe nitumubona tuzamusaba natwe aza duha iyo nkuru ariko abavuga ibyiza nukuri muze ntimubona ko abantu bahagurutse birirwa bavugana umwe avaha undi avaha umugabo yabaye mubi umwana yabaye mubi uyu mugore yabaye mubi uyu mukozi w'Imana yabaye mubi dukeneye n'ababaye beza twebwe rero uyu muyoboro nuvuga ababaye beza nimba ufite umuntu umwe wakugiriye neza nimba ufite umuntu umwe udasanzwe mu buzima bwawe mubwire aze cyangwa wuze utubwire iyo nkuru ye irushaho kugera kure abantu bamenye ko abantu beza abantu bakora ibintu byiza abantu bavuga neza abantu bagifite umutima wo gufasha nabo bariho turabakunda rero kuri Mubwire TV turabakunda turabahobereye abantu mwese mwakoze subscribe turabakunda twari tumaze iminsi tuzakora ibiganiro ariko twagarutse kandi nibyo duhugiyemo nibyo turi kubategurira ni byiza vuba aha tuzabandi makuru meza azarushaho kubashimisha kandi muzarushaho kunezererwa nk'abantu mudukunda mbere yo gutangira ibiganiro byacu ndashaka kubabwira ko bantu mufite ibirori bantu mushaka kujya mu bukwe bantu mukeneye gusa neza mukeneye umuntu bakorera makeup Queen arahari kugira ngo abasige neza muse neza ushobora kundeba base kudasa neza ko atagusize neza ibi nibyo nahisemo ibi nibyo nakunze murabizi ko muri makeup ushobora guhitamo ko bagusiga byinshi ushobora guhitamo ko ziga duke ushobora guhitamo tiro ntibayigusige ushobora guhitamo umunwa ntibawusige cyangwa bakawusiga irindi bara bagukorera ibijyanye n'ibyo ukunda Queen rero arahari mumuhamagare kuri 0788 48 031 72 akorera Sonatube ushaka kuba ariho umusanga hariya mu mabiro ya Burarirwa ariko atari naho umusanze wamuhamagara ahantu hose arahagera mufite ubukwe azabasige mufite ibirori nimba ushaka nawe kandi si ngombwa kusa neza gusa ugiye no mu bukwe nimba ugiye no gusohoka ushaka gusa neza muhamagare Queen aza gusige kandi ibiciro bye rwose ntabwo biri hejuru aragukorera neza kandi agukorere ku gihe birushaho kugenda neza ikindi rero umutayeri mwiza murabizi mumaze kumenya abantu kuri Mubwire ahubwo twibutse aba diaspora bantu mudukunda ndashimira cyane abantu batuye muri Amerika dufite abakunzi benshi nibo bantu ba kabiri ukuyeho aba mu gihugu cyacu mu Rwanda abandi bantu badukurikirana cyane n'abantu bo muri Amerika ndabakunda kandi mbasabira umugisha pe bantu mu nkunda bantu mukunda ibiganiro byanjye hari n'abashuti banjye nungutse bo mu Bufaransa mu nyandikira mumbwira ko mu nkunda inshuti zacu zo mu Burundi naho tubafite abantu turabakunda abo muri Swiss Australia mwese amahoro y'Imana bane namwe mwese turabakunda mujya muri comment mwandike aho uri nawe wandike igihugu cyawe uvuga uti wenda nanjye muri Kenya turabakurikirana i Bugande turabakurikirana aho muri hose ariko turabakunda rero mbwire diaspora abantu muri Amerika mwambare n'ibintu byo mu Rwanda murushaho gukwirakwiza umuco wanyu mubwire Grace mumwandikire nimba mufite abantu baje cyangwa bazaza upfa kubuza imezire zawe kandi nabonye abantu mu mahanga muri abasirimu bamuzi ibipimo byanyu kuko mfite umushiti wanjye nawe aradodesha kandi adodesha ari imyenda ikamusangayo buri munsi aba yambaye ibintu bidodesheje kandi babimushyira ugasanga biramukwira icyo nabakundiye ubusirimu bwanyu rero mubamuzi imezire zanyu nimwandikire Grace kuri nimero ye 0788559573 umwereke ifoto umwereke tisi umwemezire zawe arakudodera neza kandi umwenda uzagusanga muri Amerika ugukwira upfa kuba utibeshye ku bipimo byawe hanyuma nabari mu Rwanda mukeneye imyenda myiza ufite civile nukuri ibyo nabo ngabo bakora nawe arabikora upfa kuba ufite ifoto y'icyo ushaka nawe arakigukorera kandi wambare neza hanyuma abashaka namwe imyenda ya caguwa nunarahari muri Chic muri Service Store nimero ni 0788 70,88,35 uwo ni Nunu arabafasha namwe mwambare neza mujye mu kazi musa neza mujye mu minsi mikuru mumeze neza mujye mu bukwe mwambaye neza rwose
harahari kugira ngo mwambare neza. Abantu tuba turi kumwe akenshi ngewe ngiye no mu bukwe no mu birori abantu bakunda kumbwira ngo nambaye neza, kandi hari abantu b'inshuti zawe ubona ko batakubeshya. nta handi rero nkunda imyenda, ngewe imyenda yose nambara ni kwa Nono. Nono niwe unyambika kandi ama imyenda myiza. Iyo mpitamo n'ijyanye nanjye, nawe wahitamo ijyanye nawe, tukarushaho kumera neza no gusa neza. Nawe ngwino tubwire, tukwamamarize, ibikorwa byawe birusheho kugera kure. Uyu munsi rero nje kubabwira ibintu by'ingenzi ugomba kwitaho. Ibintu by'ingenzi narabwiye ngo ntabwo nzajya mbatindira. Umwihariko wacu ni surprise. Ese ko mudaheruka kudutuma, nimudutume ku bantu, tugende tubataramire, tugende tubabwire ko mubakunda. Ntuzarire umuntu yapfuye umubwire ngo uramukunda utarabimubwiye akihari. Ntuzarire uha umuntu ururabo atagihari kandi waragakwiye kurumuha agihari. Hanyuma rero ibintu bine nje kukubwira mu buzima bwawe ugomba kwitaho, ugomba kugira ibintu by'ingenzi, ugomba kuzirikana. Nyine ni ibintu byo kwitabwaho, ni icyitonderwa, ibintu byitondewe, ibyitonderwa. Ikintu cya mbere rero, mbere yo gusenga, usanga abantu benshi b'abakristo, njyewe ndi umukristo, nizera Kristo, naranamwakiriye nk'umwami n'umukiza wanjye. Namwe bashishikariza, ni byiza, ni umugisha kwakira Kristo cyangwa kumumenya cyangwa kuba wamuha akaba ari ugenga ubuzima bwawe. Ikintu cya mbere rero nje kubwira abakristo, ni byiza cyane gusenga, ugasenga ariko wizeye. Usanga abantu benshi dukunda gusenga, twazamutse imisozi twiyirije ubusa, ariko urasanga n'ikintu uri gusengera, wenda uri gusaba Imana wenda akazi, wenda urasaba Imana amafaranga n'urugero, wenda urasaba Imana ikubakira urugo, cyangwa se ufite icyifuzo cyo gusaba Imana umwana. Ni ibyifuzo bitandukanye bitewe n'icyo uri gusaba. Ugasenga, ukazamuka akanyarira, ukajya kizabona, ukajya mu misozi, ukajya mu butayu, cyangwa ugahindura iwawe akaba ari usengera. Ugasenga, ugafata iminsi 40 usenga, ariko wagera ukajya ushidikanya. Gusa ibintu koko bizakoreka, gusa ibintu bizakunda, gusa igihe maze koko abantu bose barashatse, ubwo ko nzashaka, ubuse koko imyaka 10 irashize narabona umwana, ubu koko bizakunda. Mbere yo gusenga nababwiye ngo ibintu byitonderwa, ibintu ugomba gusenga. Nta muntu ubigiramo undi nama, ariko ni ukungurana ibitekerezo. Izere uvuge ngo iyampaye umwuka wo guhumeka, iyampaye ubu buzima, yakoze ibi, ese niyabikoreye bagenzi banjye bariya, ibyo ndi gushaka nuko hari undi wabibonanye, hari n'undi wabonye byakorekeyeho. Bikwereka rero ko Imana ishoboye kandi ifite amaboko. Birasaba rero ngo icya mbere wizere. Nimba ugiye gusenga, nimba ugiye gufata amasengesho, izere, wizere ko uri kubwira, uri gusaba yumva, kandi n'umubyeyi mwiza ukwitayeho. Icya kabiri rero, mbere yo kuvuga, mbere yo guca imanza, mbere yo kuhubuka, ari inkuru twari ibiganiro twakoze ku bintu byo guhubuka biragatsindwa, guhubuka ni bibi, guhubuka si ikintu. Mbere rero yo kuvuga, mbere yo kuvuga, abantu bakuzaniye inkuru, abantu bakuzaniye ngo byagenze gutya, cyangwa se hari ibyo wumvishe, cyangwa se ugeze ahantu abantu bari kuvuga, mbere yo kuvuga wowe banza wumve, tega amatwi, kandi ujye ugira umwanya munini wo kumva kuruta kuvuga. Mbere yo guhubuka ngo uhite uvuga, banza wumve, uvuge se iyo umuntu ari kumva arananariza, kuko ibi bintu koko nibyo, ese kuko ibi bintu koko nuko byaguye. Hari igihe umuntu ahubuka akavuga ikintu, nyuma agashaka kuzakigarura, cyangwa akavuga ati iki kintu ntigishobotse, cyangwa iki kintu koko naribeshye, cyangwa iki kintu byagenze gute, ariko nta garuriro. Kubera iki wihutiye kuvuga, wahise uvuga, wahise ufata umwanzuro avuga ngo nuko byakagenze, uca iteka kandi bitagakwiye. Banza rero wumve mbere yuko uvuga. Ahantu hose bigusaba kuvuga, banza wumve mbere yuko uvuga, utekereze, ubanze wumve neza, ubone kuvuga. Ikindi rero cya gatatu, mbere yo gusohora amafaranga, buri munsi amafaranga yawe arasohoka, ariko n'uburyo uri kuyasohoramo, ntabwo uri kuyasohora utekereza kwinjiza, ntabwo uri gutekereza, ntabwo uri kuyasohora mu bindi uvuga ngo wenda ntabwo uzi ko bizagenda, kuko ibintu byose umuntu ni ukugerageza, ni ugutangira, ni ugufata risike. Ariko nubwo uri gusohora amafaranga, urayasohora mu bintu bitazakwinjiriza, mu bintu udatezemo kuvuga ngo ibi bintu bizabyariza inyungu, ibi bintu bizinjiza ayandi mafaranga. Ariko icyagakwiye, nababwiye ngo ni ibintu byitonderwa, ni ibintu ugomba kwitaho. Byiteho cyane, ubizirikane, uvuge ngo aya mafaranga mpora nsohora, aya mafaranga ndi gusohora muri ubu buryo, ese aho ava hari kujya ndi? Byakabaye byiza mbere yo gusohora amafaranga ukaba hari andi uri kwinjiza, hakaba hari amafaranga nayo ari kwinjira.
ibyo biri mu bintu ukwiye kwitaho. Itaho cyane uvuge ngo aya mafaranga nsohora gutya, ese ahantu ari gusa nyine nawe urabibona ahantu uri kuyakura, aho nimba yarameze gutya avaho biragera aho bisigara, biragera aho hasigare na vide. Wagakwiye rero gutekereza ngo aya mafaranga ndi gusohora, ndi kuyasohora mu bintu bizinjiza, ese ndi kuyasohora hari andi ntekereza ko agiye kwinjira, ariko mu byiza wagakwiye gusohora amafaranga hari andi uri kwinjiza. Ikindi rero mbere yo kwandika, mbere yo kujya kwandika, yaba ari message, yaba ari lettre ugiye kwandika, yaba ugiye gusezera akazi, ibintu byose bijyanye no kwandika, ikintu cyose kigusaba no kwandika, kuko inyandiko ni umugabo, ni preve. Mbere yo kwandika banza utekereze kuri ibyo bintu wanditse. Ese ibi bintu ntabwo ndi kwicukurira urwobo, ese ibi bintu sindi gutanga umucamanza, sindi guha umucamanza ibintu bizanshinja, sindi gutanga ibimenyetso. Iyi nyandiko ndi kwandika ese iravuga iki? Ni nko gusinya, bakuzaniye ibintu upfuye gusinya. Oya, wikwizera abantu, wikwizera iki ngo nasinye, ngo yanzaniye, ngo narasinye, sinyatire cyangwa waranditse ibyo wanditse, bazana inyandiko ati uyu muntu ni wanyanditse. Banza utekereze kabiri. Nibinaba byiza, niba bakubwiye ngo andike ibi bintu, uvuga ati uyu mwanya ndumva ntari tayari, umwanya ndumva nameze neza, ndumva ubu ngubu ntari kubisobanukirwa, reka mbanze mbitekerezeho neza. We muretse gato, ubanze utekereze, mwirinde guhubuka, kuko usanga kenshi ingaruka turi guhura nazo, ingaruka z'ubuzima bumwe na bumwe tugenda tunyuramo, ni ingaruka z'ibyemezo twagiye dufata, ni ingaruka z'ibintu twagiye dukora tutabitekerejeho, tutazi n'ibiba biri inyuma. Narababwiye ngo ibintu byinshi bifite imyuka ibiri inyuma, bifite izindi mbaraga ziba ziberekeje. Izo mbaraga rero icyo ziba zigambiriye ni ukuzagukubita hasi, ni ukuzabagahondesha, ukaguhonda mu gihe wamaze gukora ibyo wakagomba gukora kandi bitagakwiye. Rero mbere yo gukora ibi bintu byose, banza utekereze, banza ubyitondere, banza uvuge ngo ibi bintu ngiye kuvuga koko birakwiye, ese ibintu ngiye kwandika birakwiye, izi nyandiko ngiye gutanga zirakwiye. Ushyira ubwenge ku gihe, ubanza uvuge ngo ikintu cyose niba nakoze ati igitekerezo watanga ni iki, witanga igitekerezo kuko n'abandi bagitanze, wivuga kuko abandi bavuze. Oya, ahubwo rero uvuge ngo ese ibi bintu koko nibyo, ese ibi bintu koko birakwiye. Ubundi ibintu numara kugira izo principe mu buzima bwawe, bizagufasha, bizakorohera, ndetse bizagenda neza, ndetse bizagira limite y'ingaruka zimwe na zimwe wagahuye nazo warikururiye. Rero ndabakunda, nibyo bintu naranje kubabwira, nababwiye ko ntazajya mbatindira. Amahoro y'Imana bane namwe, mukore subscribe, mukore share, mukore comment, mutwandike mutubwire ngo ibi ni ese uzatubwire kuri ibi, ese muzavuge kuri ibi. Turabakunda, by'umwihariko mudutume tugende tubwira abantu ko tubakunda, tubabwire ko tubakunda, bagiye ari tubahe indabo bakibasha kuzifata, natwe tukibasha kuzitanga. Amahoro y'Imana bane namwe.